Papa Sava. Kwa hanga naga tekinike. Ubundi hari ukuntu ushyiraho gutya. Ubwo wabona uri hangura. Oya nta kuri hangura ugahita ukanyorosha. Eh sorry. Cheers. Eh kararaga teke ubundi nabikoraga neza. Nuko nyine Acha ra kwima ngifite. Yego. Ari no kuntu ushyira nano kugutwe ngo. Ah. Akamoto. Bitese. Nisa? Ako uraro kuntu. Yere no kwena umuntu atahita yivuga byose. Ah. Ari kuntu buri ya nyine wandangaranye. Oya, ahubwo wowe ikibazo ari kurabizi ko kiri wowe. Eh? Ikibazo kiri kuri wowe. Nanjye naricaye mbitekereza buri. Kiri kuri wowe. Ndabwo ndavuga ni gutwiteka ngabizi uyu mwana gutyo rwose nkarangara simere nk'inarigiye kuryaga kwafu. Ariko nanone nkareba, ndavuga ni kwera ko twebwe twemeranyije kuba inshuti mu gihe Kristo. Yeah. Nihangane. Ariko munsi nyine nkuko ngo wageze ndishimye kandi anezerewe nokuri byari byari hashize igihe kinini tuziranye hashize igihe kinini none se no kuza hano iwawe urabona buri kintu kizana kunze no kuntu waje witeguye nyine ukazana n'agakapo ikaribu sinaka gushyira mu nzu neke nta kibazo karibu urakoze nda yamuraho Ani nanje ndaho. Nakwitonze karamba. Nemucuruza mutaranguye. Inda ya muraho. Ani nanje ndaho. Nakwitonze karamba we. Nemucuruza mutaranguye. Ari. Jihore ariko byihore bidutera ivumbi byo birahagije ni sawo ni sawo ni sawo ariko byihorera ibyo ngibyo asi ikibazo ufite ni iki sawo no yisa muraba uyu mutipe ariko nokunyura hano byato na hato nyine mu mujama aka kajama urumva kwera ko nange hari igihe mba ntari cyane cyane sige mfite uturaka ku mipaka hari nk'igihe ngenda none nkavuga natsigarire hano guteka kugira gute kumesa utuntu nk'utwo ya none se abantu baba baravuye mu byaro n'ubazi nawe urumva ari ukuntu ubuntu bwo mu byaro buza bukubita nk'aho ngaho ni iki ariko ndashaka kumuzamura ejo bundi rero namujyanye hari ahantu bita kwa piga nzenze ndavuga ni none namushakira hari akantuza kari iruhande rwawo kagasaro ndashaka kumushakira nyine ibijyanye na stage akiga kogosha ariko ntiyongere kuba hano kuko rwose kongera kumusanga mwese degede yese mwana uyu ni umushyitsi wanjye ko muri kunywa mwenyine ko muri kunywa mwenyine ngiye ko nta kantu mwansigiye ko ntari nzi kuri bugaruke kare usanze se bimeze bitanu ari wagiye ntarebe tuvugane nyine nkwereke tumushyitsi nyine njya mu nzu bikize ubugize bito turaza kuvugana njya mu gikari turaza kuvugana ese njya mu gikari nyine waretse nanjye nkiyotera akazuba umva nzajya kubwira ibintu by'ubwira mbese ubugumye ahangaha uri mu gikari waba ureba n'utuntu hanagura n'inkweto none nkwerekana tujya sibyo hakoze ubundi hari ibi turavugana mu kanya ndaje reka mvugishe umushyitsi ugize urumva sheri nibyo nakubwiraga ndashaka kuzamujyana kwiga nyine kwa piga nzenze none bakiga ibyo kogosha n'iki byose ariko azahita najya ku bukwe buriya afite bakuru b'abakire ariko nta kibazo ariko ningaruka hano sinzamusange hano ntabwo namwishimiye oya ntabwo ahita umwanga rega ni utuntu tuba tunyuzemo sinakubwiye ko si waba ari mu cyaro buriya ntabwo agoye
nta n'ikibazo cy'ubura ari umwana mwiza ni kwa kuri nyina batarasobanukirwa ni ikintu umugi akagira ariko nta birenze nako none se nkweto ko nazo ndi kubona inkweto zanjye wazishyize he ko nani zo mbonye munsi y'igitanda si nkubwiye ko ziri inyuma se mu ntuzo iruhande rwa ka etajeri ari sikanda ari ari ndebeye ese ujuriye se na nyine nago uri kubyumva mwewe mwanwe na fanta mwenyine reka nkwereke reka tumukaraga nka bingahe ashaka ga fanta ara ku muhanda abagise eh nta kibazo umva gira sibyo ndeba simero kutanwa inzoga se hanyuma umva ukuntu bigenda nushaka kuyamara ntari bi ugenda uje hano kunoza uzamutse gutya gatoya hirya ya kararo urabona akabari wajya kwa papa savase bitwaye iki kwa papa savase ubwo aravamo iki niki wari kurya iki ndi yaranja yewe wege ushatse ni wana yarya wanagira harya nuna betting wana betting uyu musa ariye match rahondereka tremerana dije eh umva wowe sigaza nk'icyatanu umana ukunyura ku gasantre rebe n'agapira ntari cyobaho kuza kwaca amerekeje umushitsi ubwo ni nka saa 11 gutyo saa 12 yego eh sawa sawa eh ishuri bitese umva ni byiza eh nibyo nakubwiraga rero eh narice numva umutima wanjye neza neza ugiye gusandara kubera kukubura ticana avuga ni kabisa nari ariko ne cyagihe nane nabibonye kuva cyagihe duhura nyine ko nyine tugomba kuzahura tugahura guhura urumva nane nanakwiteguye ndicara nk'ubuno reba mu saa 11 n'igice gutyo hagejeje nakwishima kubera ko araga kadocaka kuza kugwa nimugoroba utashye si sawa turaza kureba nta kibazo ese kutama cheers nako mpamagare kwa ntuza se bakuzanira akaburoshete urabona nanjye mpageze nonaha oya nyine bakuzanira nk'akaburoshete akokereza nk'akazingaro n'iki byose oya ntacyo turaza kureba ko twaza kubikora nyuma ariko ubu akabaye keza shaka akazi yewe keza no kuri umutima wanjye banumva kwishimiye cyambonye bitavamo pe kubera iki mbonye bitavamo nawe reba nyine ndarebye mbona na havamo agafanta konyine kandi nose ndabaze ndabara 5 kwa papa sava nigura 100 ngaya 108 gatoya 107 hafi none sareganje sinakubwiye cyose ngo yamare rigushobora kutajya mu kaburuka kurisha ikindi ushaka yose nayawe ntungarurire nyine urabizi kwa papa savye wicaye muri VIP kinyobwa kiba cyazamutse none subwo wewe urukurwa hava mu dufanta tongaye na nicyo kurya ako tana wagiye nawe unyumva ntungure nso yajya ngo njye kwicara hanze n'iri zuba ndaje ndashaka kujya muri VIP rero ndagira ngo unyongerere byibura ndye na kabrochette agora reba n'inzara ibitangiye kwica umuntu waye muhaye shiri ya muhite ya muhite sibyo rata sibyo rata wibuka kujya no kureba umupira na kibazo kwa pesa vaso ni bawerekana yose uyatware yose iyi nka yose si sawa aho ngaho gahunda ugasa ku mutima ku mutima wawe oya nakwemeke nge mfite mwana wa mama ndakwemera rega wowe na ni madodo yanya ki oya rega na kamadura koze rata sinjyo nari bi kandi nanye hari ikintu nakwima nge mfite umuntu ahubwo se mwebwe nta kantu nabazanira kandi oya twebwe ntunagaruke vuba nta kibazo nta kintu dukeneye nta kibazo si freshi na turakoze akira aka gafanta banzu mire uno ndanwa kanye na magakondo ubwo gahunda ni saa 11 n'igice sawa ugize neza bro fresh bya hatari mwana sawa ndakwemera rega hani meze neza se umva meze neza nta kibazo uriya rero hari agatekerezo mfite numva nakubwira sumwa kuki nagira nk'ingeragere none muraho neza amakuru se amakuru ni meza ugiye se kukinagira nk'akageragere narinje wanyu ubwo se kuzindutse nzindutse saa tatu se ntabantu uzindutse da reka reka ugiye se ko aya masaha ubundi wakagombye kuba uri mu rugo papa sava neza kugenda bigira igihe
ndashaka kunyarukira kuri ya mu gasantere hari utuntu tudahari hariya nk'umuci nk'umuti wica dukoko n'iki byose kandi wabikenewe wowe se amakuru amakuru ni meza werekeje ngiye nyine ari iwawe tu ntabwo se ubu ngubu ndasangayo umuntu ra barahari manuda arahari mama sava arahari sinzi n'ubundi mu seriveri niba yari yahagera natunge arahari rwose cyazarenga buri dahari naga bakiriya bishimo nkaru ku buryo nyine ugenda ushyiramo utuntu twagashya muri serivisi utanga ariko tana aya mukwiye kwishima hari aza ko muba mutaje muri komedi cyangwa mu gitaramo mugashimishwa n'ibyo murya n'ikintu ubundi se ko njye nyuraho ngenda washakaga ikize nyine se papa sava buri yari iwawe umuntu yabona uburyo akoresha nk'ibiro bibiri by'akabenzira buriya byashya nko mu minota ingahe akabenzi nk'ibiro bibiri si minota mirongo itatu se ufite abashyitsi se akareka ntabwo buriya nanjye hari igihe ngenda ngasurwa n'abashyitsi hano nyine nawe urakumva mu nda ku buryo harya ibiro bibiri by'akabenzi nibyo tubitangana se abimara da uzi ko ibiro bibiri by'akabenzi ugiye utondeka intongo imwe kuri imwe zakurenga umutwe warangiza ugashyira mu gifu uzagira nka gutyo umwe na bitatu kubona ariko urebe ko nabimara uzi ko ababyeyi bageze aho ngaho uzi ibyo ko bariyakiriye uzi ko hari igihe ubyara ishyano utabizi birahari ariko urumva igihe inusi ihira ni na kikiro gihira nicyo bibiri bihira nta kibazo ni iminota mirongo itatu ndashaka nk'uturo tubiri twonyine oya nta kibazo nica umubishatse wabibona gerayo ubwo ubabwire bagutunganyirize neza ubabwire ngo nabuze ngo wagushyireho na ka gacumbari ku ruhande n'umuntu wanjye uhora uriya ntabwo njya mbikunda byanyuze urizinda kandi biri no kundya mu kanwa nyakata guruka guruka sawa sawa oya ntayo buriya hari akaririmbo nta kibazo mbwira hari akaririmbo umutipe ari imyenge umutima wanjye washwanyukiwe mugwawe oya umutima wanjye washwanyukiwe mugwawe nanjye washwanyukiwe mugwawe si kare romantike cyane none se mfite akandi kayidi urumva umeze ute ku mutima wawe gusa nanjye ko gwashwanyutsira ngambaza nanjye wowe se urumva umeze ute nanjye gwashwanyutse noneho reka tujye mu nzu noneho tube tuganira nyine yego hano hari n'izuba hari n'izuba nicyo ngukundira rega urumva igiti uretse gato iva nyine nyine numva nkubwire ndagi nyine reka mbanze nkubwire wese kubera icyo utari kunyumva uretse gatoya ubungubu iyo nkubwiye nguze saa kumi n'imwe ugahita wiyumvishwa kandi uwo mwana atari burari nk'ubungubu uri kunkorera ibiki nyine nanjye reka mbanze nkubwire ntugutinda mbwira nyine reba ndagiye nsanga burushete zashize urumva ndagiye nsanga burushete zashize rero ndagira ngo nyongereho amafaranga arambwe amafi nibwo bakiyazana aka kanya byibura naba ntegereje n'iyo fi nyine umva nkubwire fata ibihumbi icumi uyacemo imirwi none se hano havamo ifi wowe hatavamo ifi se mbese kangana gato niba kagurisha umunani kariho n'ifiriti n'ibihumbi icumi yewe twarumuwe umva nkubwire wakwihanganye kwa raporo ntitinari niboneye nkabanza nkigira ko n'ibindi twabivugana kunyigwa mu minota itatu gusa ubundi ibindi bikagira nushaka uze duteke inyama hano mbese ngiye ntabwo aribyo ndi kukubwira amereza none se ntakintu yewe ntakintu nyonyobeye ko ufite amafaranga nsigaranye mirongo itatu kandi ngo kumwe mirongo ajyanye azamura yabona ari menshi bigatuma agira vuba vuba amereza byibura nayo nana wakwihanganye ndashaka kujya nyarambura gutya akabona ko ari menshi ntinyo rwose ubu urabona ntayacimbuye nyine wowe mpayangaye ibindi bihumbi icumi turavugana mwana kandi none se ndakamanze nkubwire nakicara ayo masaha yose uri kumbwira nta muntu wundi turi kumwe mirongo itatu gusa uhita ugaruka ndigide wampaye amafaranga kuyafite wampaye amafaranga mwana reka nkubwire buriya nureba ibintu uri kumurira ntusibe wajya mpereza n'ibindi bitanu ariko mwana feni
none se ngaho nawe rebe use na nagura Veni ukoze iki ako mwana udatumaje ako menye ako DGD wamaye amafaranga mwana ako se ko kuri bank bafunze bakwemera bitwaza kuyarotira tugize nyine mereza bitanu none se ngaho na ubuse ngaya amafaranga ya marire cyara kwa papa safa kandi ndaba ndi muri VIP wowe ako mwana ntana urabona ibintu mese bitanu byonyine wowe urukumva ari ibintu birenze Oya mereza byibura bitanu ngenda yitangira nta nubwo ndanagaruka. Sureba se. Ugaruke. Nsundi ukarikose wigira kama. Nako ngaruka yewe. Eh ndabundi sheri. Wari wambuze. Oya sorry byari nuza. Ndabundi sheri. DGD. DGD Babaki eh Babaki arakantu chaka gufata eh arakantu chaka gufata gufata ivavu ngende gufata ivavu Tana Ndashe yewe Umva macha kandi raza kugucika Ariko nyiri hakomana ngo aya mafaranga yaje none umudari kukurya none se njye ariko njyewe ngemfashe matora nawe ufata inzu yawe nange ntago nkutera mu nzu sibyo inzu ndayibahaye mwidegembye ariko nange reka ninjyame kuri matora subiza amafaranga yanjye ware tso kumena umutwe nuko umbwiye basimba bari nako nsongera kandi reka nkubwire tana hari igihe umunsi muzankorera ibintu nk'ibi ngibi hari igihe umunsi muzankorera ibintu nk'ibi ngibi nimba mu Imana ngiye mite naragusatura umutwe ngo ukore mu ndagutse ngo ngirandure asa waretse mu buri umuntu uri mu cyumba urahagaza ari mu cyumba wenyine uzari gukora ibiki kuzi kuyi matera ryo twari kuba turyize turyamye ubwo nkorera ibiki kadere kangubwire mwana subiza amafaranga yanjye nayo ngo adgd ntayuma wampa amafaranga yanjye kandi uri hika sheri urumva nabirenze akwitonzo karamba Yawunzanye n'inkoni Indaya murashaka iki Mwacuruza utaranguye Ayikwe Ari Ndagiye. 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 Nd
ndaguseseka mano mite we kandi urashaka gufunga ubwo ngubwo nyishye bakagufunga ubwo wabuzize iki ubwo ngubwo se twa twanumvikanye ko ibintu byose twiyunze none se ubundi ko twumvikanye ko twiyunze urabona ibintu munkoreye none se ikibazo kiri he ubundi ikibazo kiri he uzi imbaraga nakoresheje kugira ngo uramwana ze hano uzi amafaranga natanze kugira ngo ageranga uzi umwanya niki uzabantu naye mukitwe dufitanye amagahunda nkabyica vugana indaga profesi ni ngo nkabonye ukuntu kaba kavuga ngo narwo kabona umwanya none karaje kageza nga witumure ibintu nk'ibyo mwana buramba nkubonye amafaranga yanjye asundi digidire kambanze nkubaze musaza akabwiza ukuri nyine reka mbanze nkubaze bwiza ukuri nyine tuza nange mbanze nkubaze reka nkubwiza ukuri sinagwa mwanya ukavuga mwana ndakubaga kubizi neza dufite matori imwe iyingi yuri kubona ibaye kise ibaye iki ko gahunda ngena umaya amafaranga ngaye ngena nayo nabipanze ngena navugaga ntago ndi mu mutose urumva byari kugira ngo gusabone ko mu cyumba risaba n'uko twajya mu cyumba ngena yaranje ku ruhande ubushize hari ikintu kibi nakoze hanyuma ndakubaza umaya amafaranga ngaye rwaye 20 usigaranya ngahe ibyo se birakureba nayawe hanyuma ayo mafaranga ufasha ayo ngayo mpaye ugafata ayo mafaranga yandi usigaranye ntago havamo indi matora suko icyo kitekerezo reka tukakigira ariko byarangiye bimaze kubakangahe se karaho umuntu yihanganira umuntu harwo nkabya cyane iyi nzu ntago ibamo wenyine DGD tuyibanamo turi babiri ariko ntago ugomba kumvuza ubone umenye ko narara no kuri matora imwe ntago ugomba gufata ibintu byose ugenda ujya gukorera amabi hejuru ya matora turaraho turi babiri njye njya kurara njandamye kubera wowe Soni ese ubundi ikindi kibazo suri umuntu w'umugabo fata imyaka yawe uyibare ufate n'amafaranga ayo mafaranga usigaranye uteranyeho nayo maze kuma oke byibura dufata ayo mpaye iyo ufata ayo mafaranga mukagenda mukajya muri loji ntabwo mwari kugenda mukavayo munameze neza mwishimye aho kugira ngo uze kwandavurira ahangaha tubiza n'amafaranga yanjye ntayo nguhaye cyo uri kwikinira nsubiza amafaranga yanjye nsubiza amafaranga yanjye kandi reka nkubwire rimwe nsubiza amafaranga yanjye utansakuriza reka nze nguhugure unagusakuriza we ntakunoba tibeshya unagusakuriza nsubiza amafaranga yanjye tujye no kugabana none akira urantera amafaranga yanjye we uzajya ubukwawe nanjye bukwanjye usohokera mu gipangu inyuma sohokera nanjye imbere kandi aka kamatera kuva uyu munsi uzanira ati tugacimbure urumva ujye urara ku mupaka wawe nanjye ndare ku mupaka wawe wirengagize ko iyi matora ari njyewe wayizanye none igitanda si cyanjye uryame ku gitanda cyonyine nanjye ndarara kuri matora ugashyira noneho mu cyumba cyawe noneho ndebe noneho inzu y'ibyumba bingahe na saro noneho hantu uzajya urara umva tumuka imbere igiti wari reka nyine ndakucanga we ndakutoka wowe ibeshye nibeshye sorry amatora ndabyanze ndavuze ngo sorry ndabyanze yewe sorry amatora sorry amatora cyangwa nze mfite soka amatora igi bande sorry amatora aka bigi bande ndabyanze